Ya, bimeze bite G? Salama 900. Sha ni fresh my bro. Cyawe ntakubizi. Ejo Undi wese utameze neza man. Nyina akumiro ni amavunja. Kandi agahinda k'inkoko kamenywa n'imico yatoye. Nyine mbwira. Si wowe wamerekeje tugiye kuzana umugeni? Cyagiye ugiye gutera ivi ndabyibuka. Wari unyambariye. Tujyana ku murenge. Ntabwo zishaye ibyambaye. Mbwira nyine ibintu utambwira ko ari ya nshinzi yawe yagutengushye. Ntabwo uzi ibyabaye. Ariko bibaye byiza no gukunda umuntu yanabireka. Mbwira nyine. Nyine ndimo ndabitekereza nkumva umutwe urashyushye. Wa mukobwa rero yagize gutya turataha. Tugeze mu rugo ndamukemanga ati kandi uyu muntu bazamutera inda. Nta nubwo yari yoroshye ubwo bari no kuyimutera. Sha ntuzi ukuntu yiyoberanya. Kera kabaye rero arashurashura. Ntabwo yari yatangira. Salama 900. Yoti. Bimeze bite? Ndeba wicariye aha ngaha. Mwana reka manze nkubwire mwana ntunere pressure ndi ku gahare ka dani. Ntabwo bibaye byiza wahagurutsa ku kabuno kawe ukigendera. Mani ntago nagucomoka kuri iniga yanjye. Bibaye byiza wahagurutsa ku kabuno kawe kadashyuhira aha ngaha kanjye kature. Akanye ndakicaza kature kamyoke. Mani mbwira niga ngire n'icyo nagufasha. Ngomba kwicara hano bukanyeraho bukanyiriraho akabuno kanjye kakamyoka. Mani mbwira nifashe na mfatanye nawe ako kababaro ufite. Mani byihore si wowe wanyambariye. Ubu se ntabwo twajyanye? Twarajyanye. Ese se wabonye uburyo narahiye meze gutya? Narabibonye rwose. Ntabwo uzi ibintu yankoreye. Ubu se nda niri rwege. Niko bimeze. Sinabimusabye akabinyima ngo tuzabikora ngo ubukwe bwabaye. Nako mani umva se G. Yego suma. Ingo bya byuma ngo by'imodoka biri aho ngaho ngo Dar es Salaam ngo bigeze bize. Ngo umpakiriye nk'amakamyo nk'angahe nk'atatu aho ngaho y'ibyuma. Ariko siniga iri ku ndutu. Urumva Dar es Salaam? Urumva uri kumva? Wimvangira G. Amakamyo nk'angahe nk'atatu uretse gatoya manda nzane n'iyimbwa irimo iransakurira. Icara hano. Icara mubaze. Bimeze bite wa mbwa? Umva rero niga yanjye. Ndareba neza ariko si amaso y'ubusaza. Akumiro ni amajyari. Ariko si amaso y'ubusaza. Reba neza. Umuntu ndeba niwe. Njye ngomba kwicara hano akabuno kanjye kakahashyuhira. Wahora byagenze bite ko waje kujyana? Ngomba kwicara koyo kanjye kakatura. Ngo byagenze bite se sha niga yanjye? Ngomba kwicara ndakubwiye ni akoyo kanjye kakatura. Nese ko meruka cyagiye mugiye gutera ivi we n'umugore wawe. Ntabwo uzi ibintu byabaye. None nkaba ndeba wicaye aha ngaha kandi wakabaye kuba uri mu nzu witegura igikwe. None bimeze bite? Umva se, si wowe wamerekeje. Igikwe cyaburaga ibyumweru 2 ngo kibe. Ariko ibyumweru 2? Ariko sheri wanjye. Ndabyibuka na fitanse wayimpaye. Sheri wanjye. Indirirwe. Nizeye ko mwakoze ivi na ivi. Mari se wavuze ko nanawe mwatsa akabinyima mana akabishyira undi. Yabihaye rubanda. None njyewe ndahangayitse. Ubu ngubu wabyihanganiye. Itonde manze nkubwire njyewe ndahangayitse. Nanjye wumise ndwara imihangayiko. Nanjye wumise ndwara imihangayiko ni mama y'Imana. Agahinda k'inkoko kamenywa n'imico inkoko yatoyemo. Kwizera umwana w'umuntu, uwizera umwana w'umuntu avumwe. Ntabwo njyewe nari nzi ko biriya bintu byabaho. Nasha. Kandi gutya mbikubwira. Ubu ngubu nawe mvuye ku rukundo. Reka mbikubwize ukuri 900. Uruvuyeho. Cyane uvuye.